basura nshuti bakunzi ba Perot Rwanda aho muherereye ku isi hose, nizere ko mumeze neza. Ni wa musore wanjye wagenda bagezaho amakuru menshi bagiye atandukanye bagenda avugwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo. Niba utarakanda subscribe kandi kugira ngo ugikomeze ubone amakuru menshi abagiye atandukanye. Tugiye kugaruka ku mpfumu Sarongo. Umupfumu Sarongo rero ni umugabo wamenyekanye mu myaka 2019 2020 nibwo yamenyekanye cyane mu gihugu cy'u Rwanda kubera ibitangaza byagiye bigaragara kuri Afrimax TV n'imikino bakinaga nyine bagaragaza imbaraga afite. Abantu benshi bakavuga bati ni imikino, abandi bakabyemera. Gusa tuvuye kuri iyi mikino bagiye bakina nyine bagaragaza ko agendera mu dutaro ndetse n'ibindi byinshi, uyu mupfumu Sarongo ni umukunzi w'igihugu, akunda igihugu koko, ndetse ari gukora igisa nkaho abaturage benshi nyine ari ukubaha urugero rwiza kugira ngo babone ko bishoboka kuba abaturage bagira uruhare mu gukora ibikorwa remezo. Ubundi hari moto nkunda yo kuvuga ngo haranira gusiga isari nziza kurusha uko wayisanze. Duharanire gusiga isari nziza kurusha uko twayisanze. Nk'abanyarwanda rero tugomba guharanira gusiga u Rwanda ari rwiza kurusha uko twarusanze. Ngira ngo murabibona, twubaka amazu tukiteza imbere, ariko tugomba no gufasha leta mu bikorwa remezo cyane cyane nyine aho dutuye, mu rwego kugira ngo tube heza tudategereje ngo leta izitwubakira imihanda izikora ibiki. Ibi Sarongo rero yarabibonye ahita avuga ati tayari, ngiye utuye Nyamata ngiye gukora igikorwa remezo. Sarongo yubaka umuhanda wa kaburimbo wamutwaye amafaranga avuga ko agira kuri miliyoni 50. Umuhanda wa metero 500 uvuga ngo ni igice cya kilometero yakoze n'ahatuye i Nyamata. Uyu mupfumu Sarongo rero tugiye kumugarukaho, ubwo yasobanuraga uko yakoze uyu muhanda, uburyo yabitekereje, ndetse ibi bikaba byarabaye urugero dore ko na bamwe mu baturanyi be bavuze bati tugomba gukomerezaho Sarongo yakoze. Umupfumu Sarongo rero reka tugaruke ku byo yakoze kuri uyu muhanda, tubasobanurire uburyo yawukoze ndetse nk'uko yabyisobanuriye, dore ko yari inkuru ikomeje guca ibintu hano mu gihugu cy'u Rwanda mu bitangazamakuru bikomakomeye hano mu Rwanda. Bakaba bakomeje kwandika umupfumu Sarongo wakoze umuhanda wa kaburimbo i Nyamata mu Bugesera. Usanze yitwa Rurangirwa Wilson akabazwi nka Sarongo, yubatse umuhanda rero wa kaburimbo yeshya n'igice cya kilometero cyangwa metero 500, akavuga ko wuzuye umaze kumutwara miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni umuhanda uherereye mu mudugudu wa Rugara, akagari ka Nyamata, ni mu murenge wa Nyamata n'ubundi ni mu karere ka Bugesera. Sarongo wiyita umupfumu yabwiye itangazamakuru ko yatekereje gukora uyu muhanda kuko aho yawubatse hari hameze nabi cyane, abona ko ari ngombwa gutanga umusanzu we mu kubaka igihugu nk'umunyarwanda ukunda igihugu. Yagize ati nabonye ntacyo naho igihugu cyanjye uretse kukitura nkagiha imbaraga zanjye mu gihe nyiri ku isi. Yakomeje avuga ko yagize iki gitekerezo cyo kubaka umuhanda kubera ko yabonaga ahantu akorera hari ibihuru byinshi n'imiyenzi ku buryo nta modoka zibasha kuhanyura. Gira ngo muri kubona amafoto ni ahantu heza cyane uburyo bagiye bahakora. Ngo rero ahitamo kuhubaka umuhanda kugira ngo azabashe kuhateza imbere. Mu magambo yigiriye ati kera twakuraga twumva ko ngo Yesu azatujyana mu ijuru, ariko nyuma naje kubona ko natwe igihugu cyacu twakigira cyiza kikaba nk'ijuru. Sarongo yavuze ko yubatse uwo muhanda yifashishije ubumenyi bwe kuko yabyize afatanya n'umuryango we ndetse n'urubyiruko rwamuzaniraga amazi yo kubakisha. Yemeza ko yatangiye kubaka muri Werurwe uyu mwaka, nuvuga mu kwa gatatu uyu mwaka aribwo yatangiye kubaka uyu muhanda akoresheje laterite, amabuye ndetse na godro. Yasobanuye ko yawubatse ku mafaranga ye n'umuryango we, ati amafaranga nawubatsemo n'ayanjye n'abana banjye n'umugore, kandi wumve ko nayashatse mu byumweru bine gusa, ariko abaturage bo bamfashaga mu bijyanye no kuma amazi yo gukoresha.
yongeye uko afite intego yuko ahantu hose afite inyubako agomba kuhashyira imihanda ya kaburimbo. Ashimangira ko abaturage bagiye bishyira hamwe bagahuza imbaraga bashobora kujya bikorera ibikorwa remezo nk'imihanda bitabaye ngombwa ko bategereza leta cyangwa bije za leta. Mutoni Karine utuye mu kagari ka Nyamata kubaswemo uyu muhanda wa Sarongo yashimye igikorwa Sarongo yabakoreye. Ati uyu muhanda wari umeze nabi cyane, nta modoka yahitaga, kandi iyo imvura yagwaga twese abaturage twanirwaga guhita kubera uburyo wari umeze. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamata Mushenyi Innocent yavuze ko iki gikorwa cyo kubaka umuhanda ari indashyikirwa kuko kigaragaza ko abaturage bashobora kunganya leta mu kubaka ibikorwa remezo. Yagize ati ni igikorwa cy'indashyikirwa kandi cyagaragaje ko abaturage bashobora kunganira leta mu kubaka ibikorwa remezo. Hari n'abandi bafatiyeho ku buryo dukomeje ubukangurambaga nk'uko n'ahandi bijya bikorwa nko mu mujyi wa Kigali, abantu bakishyira hamwe bakubaka imihanda mu gihe leta itarabona amikoro ngo ihubakire. Yashimangiye ko hari abaturage bigiye kuri iki gikorwa ku buryo bifuza gukomereza kuri uyu muhanda. Avuga ko byerekana uburyo bamaze gusobanukirwa akamaro k'ibikorwa remezo. Ngira ngo nk'uko muri gukomeza kugenda muyona mu mafoto, uyu Sarongo yakoze ibishoboka byose, umuhanda uragutse, ni umuhanda munini, ni iruhande rw'amazu, ubona ko ari ahantu hatuwe, akoresha ubumenyi bwose afite, arangije akora umuhanda wa kaburimbo. Sarongo rero yaharaniye gusiga isari nziza kurusha uko yayisanze, yaharaniye gusiga u Rwanda ari rwiza kurusha uko yarusanze. N'abanyarwanda bese twese rero tubyumve gutyo, nyine twiyumve gutyo, twumve ko twagira ibikorwa dukora hano mu Rwanda kugira ngo u Rwanda rwacu rukomeze rube rwiza, rube Singapore ya Afurika nk'uko bajya babivuga, nyine abakunda kujyanya u Rwanda na Singapore. Rero byadufasha rero nk'abaturage dukomeje kwigira muri uyu mujyi wa Sarongo. Sarongo ni umugabo uzwi cyane nk'umupfumu mu bitangaza yagiye akora, agendera mu dutaro ngo akize abarwayi agira ubuhe. Sarongo yaramenyekanye cyane hari mu gihugu cy'u Rwanda. Rero iki gikorwa koze noneho ni igikorwa cy'indashyikirwa ku buryo Nyamata ngo abaturage benshi batangiye kwishyira hamwe ngo barebe ko nabo bashyira ikirenge muke bakagira ibikorwa bikorera banakorera igihugu kugira ngo igihugu kibe cyiza, bature ahantu heza badategereje ko leta iza kubakorera. Ugasanga umuntu afite inzu nziza ariko ataha ahantu hasenyutse kuva kuri kaburimbo ugeri wakaba ari hato, ariko kuba yashyiramo agakaburimbo bikaba ikibazo gikomeye cyane. Ngira ngo murabona ko Sarongo aba yahumuye benshi, nubwo mu mujyi wa Kigali hari n'abishyira hamwe n'ubundi bakabikora bisanzwe bizwi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni Pilot Rwanda rero wari wagejeho iyi nkuru y'ubukungu, mbageze amakuru menshi bagiye atandukanye. Amakuru aba yibanda ku myidagaduro, imikino, ubukungu, politiki ndetse n'andi menshi bagenda avugwa hirya no hino muri igihugu cy'u Rwanda. Komeza ubane nanjye, ndagukunda cyane. Brestop.